Aba underground bose baririmba indirimbo ni nk'abaraperi nyamabwira. Abantu bose barapa barapa indirimbo ye ya mbere abavuga ngo turwanye ibiyobyabwenge mu rubyiruko nuko iba yita. Yamara gukora hit eshanu kumva ngafungiye ibiyobyabwenge. Uyu ko yaje abirwanye abinyweye ate. Reka twakire Bertin, ladies and gentlemen, put your hands together for Bertin! Hey, wonder abantu bo mu cyaro nyine ni ziriya tubyina. Bikaba birarangiye. Anyuma Kadudu yahoze ari ahangaha aravuga ngo akarere ka Gasabo ugafite ngo igiseke hejuru. None se igisabo n'agasabo urumva ibyo bintu ari kimwe? Arahari Tom Cruise n'umuganga aradufasha. Hari agasabo k'indurwe hakaba udusabo nyine wumva naga kimwe ni igisabo nyine cya kindi tuzi bacundamo utundi ni uduki n'udusabo udusabo nyine triya tw'udusabo ano mu cyaro hari ibikorwa abana twebwe hano twakuriye abana ushobora kuba uri umwana ukabura ukuntu witwara uti kubera iki muriho barakubwira ngo wanze kuryama ku manywa bakagukubita wanze kuryama noneho waryama ku manywa bagahita baza ngo ngo noneho ngo urumva imirimo yose iri aha ngaha nta muntu uzayikora ubu ngubu mwese mwahisemo kuryama umuntu mukuru muri kuvugana akakubaza ugaceceka ntabwo ushaka kunsubiza yakubaza ukamusubiza urimo urashogozanya nanjye nasone ndavuga nawe ukavuga noneho tuzabigenza dute umuntu mukuru uri kumwe n'umuntu mukuru kuba wicaye we ahagaze babyita kutagira icyubahiro ntabwo wubaha abantu bakuru ni gute umuntu mukuru ahagaze wowe ukaba wicaye ku ntebe haguruka vuba vuba ugahaguruka noneho kuba umuntu mukuru yicaye wowe uhagaze ni ukumuhagarara hejuru nta kinyabupfura ugira kuba baguha ibiryo ukarya bikakunana cyangwa se ntushake kurya ntabwo ugishaka kurya mu mukubite noneho kuguha ibiryo ukarya cyane uru rwana n'urusambo hano ntabwo bateka ruri gucuranwa nande uri mu biki tu kijya kirya gahoro noneho inkoni za nyuma zirembye umuntu ni inkoni zo kugukubita ukarira bakagukubita papa ukarira bagahita bagukubita izo guceceka ceceka aho ngaho noneho rero gira ibyago bagukubite nturire uyu mwana ni ikihebe inkoni yarazimenyereye mumushakira ibindi bihano niko mu cyaro tuba tubayeho ukagenda ukayoberwa ukuntu uzitwara ukagiraho ukigunga noneho bakakubona wigunze utari kumwe n'abandi iki cyana kandi mujye mubona ibyana by'ibyihebe nuko bitangira bakakubona noneho wagiye mu bandi wasamaye ngo nta kintu tuzakuramo uru rwana rwarasamaye nta kintu kirenze umuntu akagenda akajya ukagenda ukicara ukavuga se nzajya nicara gute nzajya ni noneho twese kwifata neza ngo ni ukwifata gutyo bakagutuma ahantu bagacira ku kababi ukagenda wagaruka kumye bakaguhondagura noneho wagira ibyago ukagaruka wihuse ngo ubwo ntabwo ugezeyo nk'uko mu cyaro twiberaho abadive hari indirimbo bagira ngo ngo iki ngo soma hari indirimbo bagira vuba ngo nti
bazirikana ko uko iminsi ya Nowa yariri obararyaga obararyaga obaranywaga obaranywaga bararongoraga bararongoraga kugeza igihe Nowa yinjiriye umwe no hakabaho n'ibintu byitwa gukora majeste turi kuririmba no reka turebe ukuntu twakora majeste turi kuririmba iyo ndirimbo Oh, bararyaga, oh, bararyaga, oh, baranywaga, oh, baranywaga, bararongoraga, bararongoraga, kugeza igihe. Hanyuma hari abantu hano, DJ, wayibonye? Ntabwo yabonetse? Abahanzi, yabonetse? Uko itangira. Indirimbo zo mu Rwanda ejo muri numvisha indirimbo mitavuga ngo abahanzi none no mwaratinyutse kugira ngo Knowless afate imana ayigire nk'inka ubuza kunda nukurarahirwa nukuragira imana nabagane nta ibintu wayibonye ejo bundi nagiye muri studio nsanga umuntu witwa Okkama arimo arabwira umuproducer ngo njyewe ndavuze ngo iyo ndirimbo nzayibone ejo uzi ko unzi igice Okkama ushaka ko tumenye ikihe gice kindi mwakoze cyane nitwa Yves Bertin amasubiye cyane kuri Yves Bertin